nibutse iminsi ya kera ibi mbikoze kuko nibutse iminsi ya ryari. Nibutse iminsi ya kera ntekereje umurimo w'intoke zawe, nibwiye ibyo wakoze nkuramburiye amaboko. Nusomira ijambo n'ababwiriza butumwa muri hano muryigisha, umenye ko ari ibyo Dawidi yavugaga, ntabwo yasobanuraga kugira gutya. Umuntu habamo ikintu kimeze nka shifo, mu muntu habamo ikintu kimeze nka shifo yakiza kigahanagura amateka y'ibyahise. Umurongo wa mbere ugenda ugeze ku murongo wa 9, cyangwa se uzakomeza usome. Nibikubera byiza uzasome muri Bibiliya yera, usome muri Bibiliya yitwa ijambo ry'Imana, usome muri Bibiliya ntagatifu, uzumva ibyo nkubwiye byose uko bigize gute bikurikirana. Muranyumvise neza? Haleluya, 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 haleluya. Dawidi aravuze ngo nibutse iminsi ya kera. Turabakiriye izina rya Yesu Kristo. Amen. Evangeliste Karasira nabo bazananye nawe nahaguruke adusuhuze mu izina rya Yesu Kristo. Cyari imanzi ngo Yesu niyamemukiye ngo nanjye ntago namuhemukira. Haleluya, Amen, haleluya, haleluya, Amen, haleluya. Amen. Mana ishimwe. Haleluya. Amen. Je nitwa Dusengimana za Batista. Yes. Kuma YouTube bamamagara Nyarudindiri official. Nyarudindiri official. Niyo channel yanjye. Wandike Nyarudindiri official. Haleluya. Bakaba ngenda muri umujyi wa Kigali, bambona bakavuga ati musaza wa Roza Muhando, umuhungu wa Roza Muhando. Ubu nabaye musaza wa Roza Muhando, umuhungu wa Roza Muhando. Imana ishimwe. Mfite imyaka 42. Imana cyari imanzi murakoze saba umugisha. Haleluya, haleluya, haleluya. Mana ishimwe. Sawa. Wanga da suzungura mana, chaga suzungura.
ahantu tuhavomere amazi atadutunga igihe kirekire. Ngaho nuwigaragaze, ngaho naze mutwerwe no mu mbaraga za Zaburi 143 umurongo wa 5 n'umurongo wa 6. Biranditse muri Zaburi 141 haravuze ngo ku murongo wa 2 ngo gusenga kwanjye gushyirwa imbere yawe nk'umubavu. Haleluya. Nk'umubavu biravuze ngo nk'ibihumura neza. Kabiri biravuze ngo nk'urwibutso rutazibagirana. Icya kabiri haravuze ngo kumanika amaboko kwanjye kuba nk'igitambo cya nimugoroba. Iyo tumanitse amaboko tudafite imitima iducira urubanza, Imana ihita isinya umugisha utangira saa 9 kugeza saa 10. Ariko kurambura Imana ngiye gusobanura gutandukanye nuko, kuko Dawidi uko avuze gutandukanye nuko, kandi uko Dawidi avuze, haleluya, agutewe nuko ngo yibutse iminsi ya ryari. Ese muri biteraniro hari umuntu wumva afite kera he? Mubwire ngo ibintu isi yaguhakaniye ko bishoboka nibyo Imana izakora. Ibintu isi yahakanye, ibintu isi hakana, ibintu situation ihakana, ibintu amateka uvukamo hakana, ibintu ubuzima urimo buhakana, itala la saya, ibintu isi hakana nibyo Imana ivuga kandi nibyo Imana ikora. Pela zarakite morangra wahagurutse ugatera haleluya. Ndagira ngo ukomeze uhagarare. Ndagira ngo mubwire ngo haleluya. Imana twizihiye amaboko. Irakomeza dukomeza. Irakomeza tugeza mu rugo. Irakomeza idona amateka y'ubuzima. Haleluya. Icara. Icara. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Umushumba umwe mu itorero ryacu rya DPR witwa Iyakabunge Stefano, ni umupastori wo ku Kibuye. Imana yigishije kuvuga indimi zose zo kwisatariza. Muranyumvise? Muranyumvise? Ujye kuri YouTube channel wandike ngo ni umusaza wize mu mparanira kujijuka, yiga ikigoroba kimwe. Muranyumvise? Yize ngo nk'amezi 3, ubigisha nawe atarize ngo akajya yirirwa bigisha amagambo atarimo ibihekane, mama, meme, Imana, ibintu bitarimo igihekane. Avuga indimi zose zo kwisi akanazandika. Abantu basengera mu DPR ndabashya nagura umuzo. Kijije Goliyati yamukije mu ntambara zitandukanye. Amateka avuga ko Dawidi mu ntambara zose yarwanye nta ntambara n'imwe yigeze apfusha n'umusirikare. Ibyo nabyo yarabiziraga, batumubona muheto kujya ku rugamba n'abasirikare bagarura. Sawuli akamuhiga. Iyo ni intambara ikomeye Dawidi yarwanye nawe ya 4. Intambara ya 5 ni intambara ya mu rugo iwe yatewe n'umurengwe amaze gusubizwa, amaze kugara, asigara siba amasengesho, asigara siba kujya ku rugamba. Umunsi umwe ngo ku mugore w'abandi ibyakurikiyeho uzabibaze bibiri. Ngo ahungutse ageze iwe mu rugo, abanzi be bose bagiye iruhande rumwe, ngo aricara atekereza ikintu kimwe gusa. Ni mu bwangu amen. Ngo atekereza kubakira Imana inzu. Abwira Imana ati Imana yarwaniriye ikanyiza Goliyati, ikanyiza intare, ikanyiza idubu, ikanyiza abanzi nahuye nabo. Ndumva ngambiriye kubakira Imana. Muranyumvise? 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 Arati ibintu Imana yakoze ku buzima bwanjye, ndashaka kwitura Imana, kandi Imana ndashaka kuyitura ikintu gikomeye. Ndashaka kuyikura mu ihema hwiba, nkayijyana mu nzu nzubaka, nkayituza bikabamo. Imana irumirwa. Murebe hano mwabarokore, murebe hano ndi kugenda ngana ku musozi. Dawidi ntabwo yubatse urusengero, yatekereje kurwubaka gusa.
Imana imusinyira ibintu bitatu bikurikira. Nimuvuge ngo amen. Yohereza Natani bati yandubwira Dawidi ngo ubwo wagambiriye kunyubakira inzu, ijambo rya mbere nguhaye imbabazi z'iteka. Abantu bashaka umugisha w'Imana muzaburi bwanjye. Ntabwo ushobora kubona umugisha w'Imana udasoma Bibiliya. Zabitunganyijwe mu toni zingahe? 100. Kabiri, atanga toni 240 za feza. Muranyumvise? Icya gatatu, atanga ishyamba rinini rya hegitari 70 by'ibiti by'imyerezi. Uyu munsi wa none iyo tuvuze urubaho ruhenze twumva iki? Reka tubigereranye n'icyo gihe, ariko ishyamba ry'imyerezi hegitari 70 arazitanga ngo bazazitememo ibiti byo kujya gukoresha umurimo w'Imana. Ijambo rya kane, atanga ngo amabuye y'igiciro atazwi umubare, atazwi ibiro, atazwi utashyira mu mibare. Ibyo bintu bikorwa na Dawidi ubwe. Muranyumvise neza? Arangije ahamagara abakuru. Ubwo ngo ni government, ni abantu bari hafi ye, ni abayobozi bakuru babanaga muri government bari hafi aho, nabo bitegura bagendera mu mujyi umwe n'ibyo umwami yakoze. Batanga toni 170 za zahabu. Izo ni izavuye mu bandi. Ibya Dawidi n'ibira by'umwihariko. Toni 170 za zahabu. Batanga ibikoroto 10,000, 100,000 bya zahabu. Ibikoroto 100,000 bya zahabu. Abatanga toni zisaga 300 za feza. Muri kumva kurambura Imana amaboko kwa Dawidi? Ntabwo ari gutya. Oya, gutya ni bya bindi byacu. Wanyumvise? Umva Dawidi kurambura Imana amaboko kwe. Batanga toni 300 za feza. Batanga toni zisaga 300 z'ibyuma. Batanga amabuye y'igiciro ngo aruta umubare w'umusenyi wo ku nyanja. Ngo barangize gutanga ibyo, ahamagara abaturage. Murahari? Ahamagara abaturage hafi aho, nabo batanga ibintu. Dawidi rero, haleluya, amaze kubona uwo murundo w'ibyo bintu, byose, nibwo yicaye arabati nibutse iminsi ya kera. Ibi mbikoze kuko nibutse iminsi ya ryari. Nibutse iminsi ya kera, ntekereje umurimo w'intoke zawe. Nibwiye ibyo wakoze, nkuramburiye amaboko. Nusomira ijambo n'ababwiriza butumwa muri hano muryigisha, umenye ko ari ibyo Dawidi yavugaga. Ntabwo yasobanuraga kugira gutya ni ibyacu. Iyo tugize gutya tuba tubwimana ngo ntabwo dufite, tumeze nabi, niwo utubeshejeho. Wahurikiye? Kabiri, kuzamura amaboko tuba tubwimana ngo turatsinzwe, niwo utubesheje, tubayeho kubera wowe. Dawidi yatanze, yakoze mu by'Imana yamuhaye. Haleluya, amen. Yerekeza ku murimo w'Imana. Amaze kubyerekezayo, abonye umurundo wabyo uko bingana, amaze kubona uko bingana byose, aravuze ngo nibutse iminsi ya kera. Ibi mbikoze ko nibutse iminsi ya kera, none ngize gute? Muramburiye amaboko. Bwana asifiwe sana. Nushaka kumenya ibyo nkubwiye neza, hari abantu b'abanajuwa baba bahari, ntabwo basiba iteraniro nabo. Uzasome Ingoma za mbere ibice 29, uhere ku murongo wa mbere ugeze ku murongo wa 9. Umva ahantu uzasanga ibyo nkubwiye Dawidi yakoze. Abantu mujya mugira ngo tubwirize ibintu tutasomye cyangwa tutazi cyangwa tutize. Uzasome Ingoma za mbere ibice 29, umurongo wa mbere ugenda ugeze ku murongo wa 9, cyangwa se uzakomeza usome. Nibikubera byiza uzasome muri Bibiliya yera, usome muri Bibiliya yitwa ijambo ry'Imana, usome muri Bibiliya ntagatifu. Uzumva ibyo nkubwiye byose uko bigize gute bikurikirana. Muranyumvise neza? Haleluya.
Haleluya. Haleluya. Haleluya. Haleluya. Haleluya. Haleluya. Dawidi aravuze ngo nibutse iminsi ya kera uramburiye amaboko. Dawidi we kuramburira Imana amaboko yavugaga kwari ukugaragaza ibyo akoze yerekeza ku murimo w'Imana. Ndi kugenda ngana ku musozo, ndagira ngo mubumbe ibitabo byanyu byose, hanyuma turebane mbabwire ijambo rimwe gusa dusenga. Izindi gahunda tuzazikomeza ejo, tuzafata undi mwanya wo kuganira, kandi nzi ko tuzagirana ibihe byiza. Bwana asifiwe. Amen. Ishusho y'iribuze kubera muri literaniro niyo iribuze kutwereka imirimo y'Imana twiteze ejo. Ndagira ngo mbanze nsengere umuntu. Haleluya. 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 Sinzi intambara uri mu Rwanda nazo muri no minsi ya none. Dawidi arimo arabwira Sawuli iti iyankijije intare ikankiza idubu izankiza n'uwo Mufilisiti utagize utarakebwe. Ndashaka gusengana n'umuntu uri ku rugamba kandi ubona ibyo arwana nabyo bimurusha imbaraga. Nahaguruke musengere tugutwerera amasengesho, kandi ndagira ngo mwongere wibuke ko Imana yakurengeye mu gihe cyashize, yakurengeye mu minsi yatambutse. Abantu tugira ikibazo kimwe, buriya mu muntu habamo ikintu kimeze nka shifo. Mu muntu habamo ikintu kimeze nka shifo yakiza kigahanagura amateka y'ibyahise. Ibintu bikaba umuntu areba, Imana ikakurokora ureba, ikakuvana mu kaga ureba, nyuma y'icyumweru kimwe ishi bikaba bihanaguritse, umuntu akisubira muri gahunda zindi akifatira izindi gahunda. Ariko ibanga ryo gutsinda ibyagutsinze, ibanga ryo gutsinda ibiguhagaze imbere, nuko wibuka imbaraga Imana yakoresheje gutsindira ibyagize gute byahise. Zamura ibiganza musengera Imana. Mana ya Isiraheli, uri Imana itabara kandi uri Imana ikomeye. Mu bihe byashize, mu minsi ya kera, hari intambara warwanye zikomeye ku buzima bwacu. Hari ahantu wadukuye, hari izo wadukoreye, hari uburyo wagiye turwanirira. Dawidi avuze ko wamukijije intare n'idubu, bityo akaba yizeye ko imbaraga wakoresheje zigihari kandi zabasha no kumukiza Goliyati Umufilisiti utakebwe. Uko niko zagenze, kandi koko yaje kumuhangura n'ibuye. Turasenze mu izina rya Yesu ngo abantu bahagaze muri iki kibanza basurwe n'Imana, bagendererwe n'Imana. Buri muntu wese umubera imbaraga n'inkomezi, umutabare kandi umurengere kandi umwiyereke mu izina rya Yesu. Intambara ahagazemo ntabwo twazimenya, ibibazo afite niyo wabitangira igisubizo. Mwigura itangura ibimeze nka Goliyati imbere y'ubuzima bwacu bikureho. Utubere umutabazi n'umurengezi kuko waturengeye mu gihe cyashize. Haleluya. Twereka gutabara kwawe, twereka gukomera kwawe, utwereka imbaraga zawe. Abafite imanza zikomeye, abafite amakereda akomeye, abafite intambara mu kazi, abafite ibigeragezo bibagoye, nibabone gutabara kw'Imana kuko uri Imana ishobora byose. Tugukomeye amashyi menshi, tugushima mu izina rya Yesu. Amen. Umuntu mwicaranye mu mbere mwese aguha umugisha kubwo kumva ijambo ry'Imana. Tugeze ku kintu cya kabiri tugiye gusoreza. Bwana asifiwe sana. Abantu bateguye iki giterane muri iri torero, abayobozi b'itorero nabo bafatanyije. Haleluya. Ntago batwicaritse, ntago batwicaje muri iki kibanza ngo bakitwicarizemo ubusa. Muranyumvise? Yego. Ni ubusa? Oya. Ntabwo ari ubusa. Nabo bafite umurimo, nabo bafite igikorwa kiri imbere yabo, nabo hari umurimo berekejeho amaboko, ariko bakaba bakeneye imbaraga zacu, bakaba bakeneye ko hari icyo Uwiteka yadukoresha natwe. Haleluya. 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 Nta muntu n'umwe wicaye aha ngaha atabizi. Ndagira ngo dutekereze natwe ku by'Imana yakoze ku buzima bwacu, turamburire Imana amaboko, tugira icyo dukora. Muraho? Muraho neza? Muraho neza? Turamburire Imana, tugira icyo dukora. Ntabwo ndavuze ibyo kandi mwaravangiwe. Tugeze mu cyiciro cya kabiri cyo gutekereza imbaraga
z'Imana n'imirimo Imana akoze ku buzima bwacu, hanyuma tugafata mu butunzi Imana yaduhaye Undaje Mana yumva gusenga, Jesu garuza ijyanjye Satani yatwaye. Satani nubwo widunduka rusha tendo, Yesu yarakunesheje. Undaje Mana yumva gusenga, Jesu garuza ijyanjye Satani yatwaye. Satani nubwo widunduka rusha tendo, Yesu yarakunesheje. Toka Shetani amutse atwigendere, toka Shetani amutse atwigendere. Siba gashigahimwa n'umwe, amafaranga yacu batwaye, imigisha yacu barayifunze, abafiyanse barabatwaye, ibirori byiza barabitwaye, badutwaye inshuti n'imiryango, uturage Yesu warabivangiye. Siba gashigahimwa n'umwe, amafaranga yacu batwaye, imigisha yacu barayifunze, abafiyanse barabatwaye, ibirori byiza barabitwaye, badutwaye inshuti n'imiryango, uturage Yesu warabivangiye. Shitani karamutse atwigendere, Shitani karamutse atwigendere. mu izina rya Yesu Kristo, Uwiteka bateye urutambwe bahamya yuko uri Imana ibasohoye mu buzima barimo, nawe abishyigikize imbaraga zawe n'amaboko yawe no gusohoza icyo uvugiye mu mugaragu wawe, icyo wavugiye mu ijambo ryawe, mu izina rya Yesu Kristo. Mana agurira imbago abarangije gukora uyu murimo, agurira imbago abagambiriye kandi bashyigikire kugira ngo ibyo bagambiriye babisohoze mu izina rya Yesu. Nanjye nteye urutambwe mu izina rya Yesu Kristo, kubwa Yerayono nuyagure mu izina rya Yesu, dukomereze amaboko mu izina rya Yesu Kristo. Uwiteka we, Mose wamugiriye neza, hagurutse abagabo 70 bamufashe umurimo. Yerayono dukeneye izindi mbaraga, dukeneye ayandi maboko, dukeneye Uwiteka inkunga iguturutseho mu izina rya Yesu Kristo. Iri vugabutumwa riri online ryambukiranya imipaka. Uwiteka tuzi ko ujya urikoreramo kugira ngo n'abo mu yindi migabane bamenye ko kuri ubu butaka aha duhagaze twatuye yuko uri Imana ishobora byose, twakwemeye nk'Imana yihagije, Imana y'inyamaboko, Imana ikora imirimo n'ibitangaza, Imana ihindura amateka mu izina rya Yesu Kristo. Niyo mpamvu aka kamwanya ubu butaka tuvugiraho, Mana iki kirere duhagaze munsi, Uwiteka Imana uri Imana y'ibifite imibiri byose, uri Imana y'ibifite ubugingo, uri Imana Arufa na Omega, uri ndiho, uri Rubasha. Ni wowe duhamagaye aka kanya kugira ngo Uwiteka
ukomeze uwushyigikire kandi Imana urawushyigikira muri aba waremye, urawushyigikira muri aba baje kumva ijambo ryawe, urawushyigikirira muri bo, urabakoresha iby'ubutwari mu izina rya Yesu Kristo. Icyo basabiye ni umugisha, basabiye kwaguka, basabiye kurindwa nawe. Uwiteka we urakoze, cyubahiro kibiti. Yesu, Yesu, uwakwirwa ibyo wasezeranye kubikora uzabikora. Yesu, Yesu, uwakwirwa ibyo wasezeranye kubikora uzabikora. Yesu, Yesu,